Erega ibintu urimo usaba aka kanya ntabwo byahita bishoboka. Impamvu bitashoboka ni iyihe, ko ibintu ndi kugusaba bitagoye? Wowe urumva bitagoye? Umukobwa mwiza, ntabwo bigoye kunyemerera urukundo byonyine. Ariko nakubwiye yuko ngomba kubitekerezaho. Ariko pe, numvaga ashaka igisubizo uyu munsi. Ariko umuntu duhuye bwa mbere. Cyangwa sha ndimo ndata umwanya utanankunda. Ibyo se nigeze mbikubwira? Nabyizera nte? Kandi nakubwiye ko ngomba kubitekerezaho. You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. Turashize none, dore sasari. Jesus! Apostle, we hear of this. Ariko ndibaza nk'iri risaza riba ririmo rikora iki hano? Tuza sha, ahangaha turi ku isoko. She what? Irihe soko se, mabere? Ku mabere urabona ndi nkariya se? Ahangaha turi ku isoko rusange. Ahubwo se hano muharuza ibihe bicuruzwa? Nanjye nicyo ndi kwibaza, urabona hano ari ku isoko? Va mu matiku sha, nimba mwananira nkuvuga umuntu yishyura. Pirata sister, nangahe muri gupfa? She what? Ahubwo umenya wasaze, turi gupfa ngahe se? Turi kugura iki? Ahubwo se wafashe iki gikote nkaba igiciro? Oya, mwihorere akomeze agende. Arimo arandekura ngo ngende ku giki? Arimo arandekura ngo ngende ku giki? Ngende nageze ku isoko, ngende ibyo mpaha ntabihashye. Ahubwo ngende mbwira nimba karimo gatanga makeya, ngende ndirekura buriya, ngende ndirekura. Ahubwo ibigabo nk'ibi ngibi, nubwo ari binini, uba usanga ari ingugubu ibikwirekura se. Ubu wasanga murimo mupfa nka senkisi, nayahita nyashyiraho jyewe, ahita nyashyiraho. Si ijoro ryose se? Turashize Ijoro none. ryose se rikora iki? Eh? Nanjye ntegereje kumenya ikintu muba murimo mukora ijoro ryose. Nyine iryo joro ryose umuntu yaba arimo kwaba ari ukuryishyura gutyo gusa. Ariko sha, umenya utanzi. Nta kuyoberwa gute babuze n'amafaranga yo kwishyura umukobwa mwiza nk'ubu? Ngenda ashyiraho n'agafone, gatsindire karacyari na gashyashya. Umva wa gasaza we, mvana ayo matushi imbere. Karacyari gashyashya. Yakubibwira inka mu gase wowe. Ariko wa rubono wowe, urasanga umuntu arimo yiteretera ukajya kumuvangira. Ngo? N'ibikote nk'ibya Mandela. Bandera yapfuye kera sha. Jesus! Ako gatelefone kanjye nigendere, sinamenye ko muri guteretana. Jesus is Nushaka Lord. ntuyimuhe, urabona ukuntu atwiciye umugoroba. Turashize. Ko nawe umenya wababutse. She what? Kuyimuhaho ntayo muha, ahubwo n'igicunga nabi ndanakidiha. Umva rero garafurere wanjye, nkubwire, nta ndimo nyine mitanagize ngo muri mu bucuruzi, niyo mpamvu uruzi naje mpubuka, ariko sinamenye kuri mutereta nyine umusisita. Ariko ihangane mpaka ku gafone pe, nikomereze urugendo, ntabwo bizasubira, ntibizasubira. Ntako nguha. Ngaho matushi iragiye. Garafure, basi se washyizemo imiyaga? Imiyaga yo ndayigushyiriramo. Sana rwose, ntabwo ndi bwirirwe mpindukira. Oya rwose, unahindukiye n'igipfunsi wakirya. Ase shefu, washyizeho n'agakaba? Turashize none. Yes. So nizere ko iyi video yagushimishije. Ikintu cya mbere ngushimira ni ukuba wafashe umwanya wawe ukayireba. Ikindi ngusaba ni ugukora subscribe, ugakora share, ugatera comment. Ciao ciao.